Amasaha basizeho nkaba mbona abantu bagenda dore nka bariya kabisa. Ubu ngubu babatangira tuze dutangira amakuru kugiye kuko umutekano kugira dukora urugomo. Oya, urugomo twe turabaza impamvu bakereye gutaha. Ngo tugiye kwigira abayobozi nyine, si byose? Turibo muri aka kanya. Ubu muri aka kanya tubaye iki? Turibo. Tubaye iki? Abayobozi. Dutangire. Ntacyo ariko twihanganyemo buke, bari kugenda isaha zitarenze baraza. Baraza. Reba nk'iki ngiki. We hagarara. Stop. Hagarara. Wakereye gutaha isaha basizeho ntabwo yazi. Isaha ngahe? Subiza. Isanga si ntabwo yazi. Baje gutaha saa moya n'igice. N'igice. None zari zagera? Ubu ni sangahe? Amani iki zarenze tugeze mu masaha 8. Ariko uzi isaha yanjye yavuye ku gihe. Uzi isaha? Ariko isaha nta nubwo ibara uzagurisha ishati ugura isaha nzima. Ngaho nyereka iyawe uri kubara ibintu biri bizima. Twese dushinzwe kukwereka isaha. Uje kuduteza amagambo. Wamukubita n'igiti kimwe akigendera. Igihona. Kugira umubite wambwira nkagenda. Uzurataha. Muranyirukanye sha, muranyirukanye. Namwe byababaho, namwe byababaho. Hari igihe muzahura n'umwe umva. Turagihaye ariko oya kiriya buriya ubu kindi gihe kizaza cyazindutse. Uzi ibyo nkoze? Hagarara, stop. Hagarara. Uzi ko warengeje amasaha. Warengeje amasaha. Isaha yo wagira n'inkoko ishaje. Ariko nuko gashaje kameze neza. Aya simeze neza ni izi ni inkweto. Subiza ikibazo. No kunkubita birimo mumbabarire. Sibyo? Bakubabarira iki se? Bayisubize, subize. Kuki warengeje amasaha? Isaha yo gutaha ni ryari? Wowe uzi ko ari ryari? Nje nzi ko ari saa moya n'igice. Saa moya n'igice? Yes. Sa? Ibyo byavuzwe he? Ibyo byavuzwe. Iyi ni isaha wambaye. Isaha ngiyo. Amategeko mukayarengaga. Ariko se ubundi muri abayobozi? Abayobozi. Ibyo ni Tubaza ndikubajije. Ibyo ni Tubaza ndikubajije. None se Subiza ibibazo bari kukubaza. Subiza. Wambajije wiki? Ntawe wumvishe se? Ntabwo numvise. Uri kunsubirishamo se kubera iki? Ariko ubundi muze muri mugendera ku gihe. Umva sinzi zagusubirishamo. Tukibabarire. Ariko rero Kigende uwo mupira ejo uzaza kuwufata wazindutse. Ariko ejo uzinduke. Iyo nkoni yashaje. Nyine Va mu uwo mupira uzawufata wazindutse. kangubaha ariko mungirire impuhwe. Oya se gutanga. Uzawufata wazindutse uzazane na kaka wawe. Uzawufata wazindutse we na kaka wawe. Uretse se. Uretse. Uvuye he ugiye he? Se wowe twahuye ejo? Utashye he? Amasaha yarenze. Aba ni babandi tugenda dusanga mu biraro. Vuga amazina yawe. Yavuga. Ese ubu ngubu ntabwo ntashye kare. Akashaje ariko iyo niyo nziza. Kuba ari n'umujura wa. Byashoboka ejo twarahuye kuko n'ubundi amasaha yari yarenze. Mwagiye mwohereza amategeko. Uvuye he? Nyine hari umwana mvuye gusura hariya. Gusura bireme muri Covid. Genda murarane, subirayo murarane. Mwambabarira Subirayo murarane. Mwambabarira Kubabarire wowe atakubabariye ngo agucureke. Subirayo murarane. Genda murarane. Mugarukane. Cyangwa urare na sogokuru wawe. Kiraca kiradukira. Cyo ntikiducika. Kiza kirataha kare. Buretse se. Guma. Muze bitetse byanyu. Uvuye he? Uvuye he? Wowe uvuye he? N'ibikweto bishaje Ahubwo gusa. mwebwe muvuye. N'ibikweto Ashaka bishaje. kutubwira nabi Muzo muri musaza. kubwira. Ashaka kutubwira nabi. Igihonde. Kwatashe bwije ubundi amasaha nto yarenze. Muri abahe? Ntayarenze. Uraba kwa kaka wawe se? Reka reka. Cyangwa turi abasi. Oya mumbwire. Tumaze tugikosoza Muturutse amakwaya. he mwebwe ahubwo? Turutse aho twe twagiye. Mwe mwagiye aho twari batwohereje. Ariko ubundi mwe muzwi muri abanyarwanda. Wowe se uriwe? Wowe uriwe? Nta muri abasambo. Ugize ngo iki? Oya, twe turi kumubaza ngo kuyakereye ngo Ngo nta muri ibyo abasambo. bintu uri kutubwira muzehe arabizi. Umusambo ni uwaswa. Mbese ahubwo Oya, mushaka ni uwaswa. Mushaka iki? Dushaka iki? Tugiye Muze murataha kare. Kare. Tugiye Gusa wowe kugusubizayo watashye uzaza kare. Oya, wazindutse. mwe mwatashe kare. Tugiye hese? Aha ni kwa Skose. Ni iwanyu se none? Ah, tugiye kugusubizayo ubundi. Tugiye kugusubiza. Warara mu kiraro, warara hehe? Ariko ubundi abura gusakuzanya na Oya, urabazi. ceceka gato. Oya, urabazi. Ceceka gato. Uri kuncecekesha. Akareka ariko ceceka gato. Isaha yo gutaha ni sangahe? Iyo telefone uwo ntabwo uyizi se. Uzabwira iwanyu bakwibutse. Cyangwa kaka wayikwigisha. Ashobora kuba ari umuyobozi. Ako mani, birashoboka ko uyu mutipa ari seriye mani. Muri abahe mwe? Oya, mwe muretse gato ya mugenda. Tureba boss. Muzi ibyo muba mukora? Umva se boss. Reka nkubwire Boss, nyine. boss, Ubundi mwagiye mwese. oya, nubwo usanze tumeze gutya, je nari ndi kwitoza uburyo nzatoza abandi bana mu gisirikare. Uzatoza neza. Uzi icyo nihagase. Oya mwebwe. Oya nawe ariko nawe nagutaka ugiraga ubwoba. Ugende mwisubire. Boss. Icyo nabagira ibi mukora ntabwo biba byemewe. Kubera iki Kuko namwe ntimwatashe amategeko ni wowe kare. yashyizeho. Uri guhamagara ugira amayinite n'ubundi abo mwaba muri kumwe nibo uhamagara. Oya, kambereke ko ndi seriye kugira ngo mumenye ko Waba ibintu utipa byakaze. seriye wari. Kuko mani wabona ari cya kijama agiye guhamagara wa muyobozi. Twiyirukiye, twiyirukiye.